Uyu munsi ndumva mfite inyota cyane. Reka njye kuvoma ku iriba rya Mutuzo. Komera, komera, Gikeri we! Muraho neza, Baka. Urakora ku mugezi ko nta kivomesho ufite? Naje hano ku iriba kunywa amazi. None se kudataha, uracafite inyota? Oya, mba niyumvira uturirimbo tw'abanyeshuri, nkifuza kwiga. Yo! Mbese burya ntabwo wiga? Siniga, Shabaka. Kubera iki, Gike? Ubu koko ntuzi gusoma no kwandika? Ishuri narivuyemo kuko nabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho. Uyu munsi ndiga ikigoroba, uze tujyane ku ishuri. Voma tujyane iwanyu, urantiza imyenda y'ishuri ngende nambaye. Reka tugende iwange. Yego, tugende. Muryango wanjye, uyu ni inshuti yanjye Gikeri. Yabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho. Turamufasha rwose. Murakoze cyane. Ku ishuri twigamo gusoma, kwandika no kubara. Ndabyishimiye cyane. Nanjye ndashaka kubimenya. Murakaza neza. Wewe uri mwarimu, mwarimu, uyu ni inshuti yanjye Gikeri. Yabuze imyenda y'ishuri n'ibikoresho, ariko arashaka kwiga. Nta kibazo. Umuyobozi, dufite umwana witwa Gikeri wifuza kwiga, ariko ufite ikibazo cyo imyenda n'ibikoresho. Ninde wasubiza iki kibazo? Ninjye, mwarimu. Ni byiza cyane, Gikeri. Ubufatanye n'urukundo byatumye Gikeri Ubufasha nahawe bwatumye ngera kure. Namwe nimwige. Nibyo rwose.